Haleluya. Isoko y'imigisha y'ibya kabiri ni ukugira urukundo. Kuko ufite urukundo n'imbuto itarumba. Haleluya. Umunyarwanda yavuze ngo ushaka kuzigamira indaye abisamuye mugenzi we. Abafite Bibiliya musome ibyanditswe byera, ariko turanezerewe kubera ko Imana ni nziza. Haleluya. Dusome Abefeso igice cya mbere umurongo wa 3 n'uwa 4. Imana ishimwe cyane. Haleluya. Dusome mu izina rya Yesu. Imana y'umwami wacu Yesu Kristo ari nayo se ishimwe, kuko yaduhereye muri Kristo imigisha yose yo mu mwuka yo mu ijuru, nk'uko yadutoranirije mu isi muri we isi itararemwa, kugira ngo tube abera tutariho umugayo imbere yayo. Haleluya. Tugiye guca mu izina rya Yesu. Haleluya. Jambo ry'Imana ni ryiza, jambo ry'Imana rirera, jambo ry'Imana riratunganye. Imana rihimbaza. Uyu mugoroba rero Imana yampaye ijambo rivuga ngo isoko y'imigisha. Tugere mu izina rya Yesu. Isoko y'imigisha. Imana ishimwe. Hari imigisha tubonesha amaso. Haleluya. Umuntu agashaka umurima kugira ngo ategure ejo hazaza azabona umugisha atazasonza. Undi akajya kwiga kugira ngo abone diplome ategure ejo hazaza kugira ngo azabone umugisha atazasonza. Imana nishimwe. Haleluya. Hari imigisha nyinshi tubona, umuntu agashaka umugabo, haleluya, nawe witwa umugisha. Undi agashaka umugore, nawe witwa umugisha. Haleluya. Ariko uyu mugoroba mbazaniye inkuru nziza ivuga ngo isoko y'imigisha ni Kristo. Haleluya. Isoko y'imigisha ni Yesu. Haleluya. Haleluya. Isoko y'imigisha ni Yesu. Udafite Yesu ni igihombo. Udafite Yesu ni igihombo. Ibyo mwisi birashira, ibyo mwisi birarangira, ibyo twirukankaho umunsi ku wundi bigira iherezo. Ariko iyo wakiriye Yesu nk'umwami n'umukiza, Imana ishimwe. Haleluya. Haleluya. Ndetse no mu rupfu murajyana. Haleluya. Si n'ubuzima gusa ubonera imigisha, ubona isoko y'imigisha, ndetse no mu buzima bw'ejo hazaza harimo inyungu. Imana nishimwe cyane. Haleluya. Haleluya. Kugira Yesu ni isoko y'imigisha. Haleluya. Kwakira Yesu ni ubuzima bwa none n'ejo hazaza. Imana nishimwe cyane. Haleluya. Haleluya. Ibyo mwisi bigira iherezo, ibyo mwisi birarangira, ibyo mwisi twirukankaho birashira. Imana nishimwe cyane. Haleluya. Ariko kwakira Yesu, gutunga Yesu, kugira Yesu muri wowe, haleluya, ni ubutunzi, ni isoko itagira akagera. Haleluya. Haleluya. Udafite Yesu ni igihombo. Imana ishimwe cyane. Kugira Yesu bitera umunezero. Niyo waburaye ufite Yesu wumva ufite isoko y'amahoro. Haleluya. Haleluya. Niyo watsinda mu ishuri wumva ufite isoko y'amahoro, kuko wumva ijwi riguhumuriza, wumva amahoro adatangwa n'abantu. Iyo twita isoko y'imigisha yo mu isi ntabwo itanga amahoro. Haleluya. Si mwabonye abafite ibya mirenge babiriramo, ariko umukene ufite Yesu aba afite byose. Haleluya. Ariko umukene aba afite ibintu bya mirenge, umuryango kubigira nabyo
ni byiza kuri njye, kubaho neza n'ibindi nabyo ni byiza kuri njye, ariko hari icyo ngusaba, uzandindira ubugingo kugeza ku iherezo ryanjye, kugira ifeza n'izahabu ibyo ni byiza kuri njye, kubaho neza n'ibindi nabyo ni byiza kuri njye, ariko gusaba ibyo bigira aho birangirira, ibyo bigira iherezo, ariko gutunga Yesu ni isoko y'imigisha. Amen. Haleluya. Nasomye inkuru muri Yohana igice cya 4 aho Yesu yahuye n'umusamariyakazi. Haleluya. Aramusaba ngo wambaye amazi yo kunywa. Umusamariyakazi ngo singamuha kuko ni umusamariya ukaba umuyuda. Yesu aramwinginga ati mpa ku mazi yo kunywa. Umusamariya aranga avuga tukubiri turatandukanye sinywa ku mazi, ariko Yesu haleluya amubwira ngo mpa ku mazi nanjye ngwe ku mazi agashira y'ubugingo. Haleluya. Yesu aramubwira ati unywa ku mazi muha ntazongera kugira inyota ukundi, kandi ntabwo azagaruka kuvoma kuri iyi soko, kuko ayo nzamuha azadudubiza muri we, ndetse amugeze no mu bugingo buhoraho. Haleluya. Ndakwifuriza kwakira Yesu nk'isoko y'imigisha yose. Ndakwifuriza kugumana na Yesu kuko ni isoko y'imigisha yose. Haleluya. Mwakire Yesu mumugumeho. Haleluya. Mumunameho. Yesu ni isoko y'imigisha. Icya kabiri. Haleluya. Isoko y'imigisha ni ukugira urukundo. Haleluya. Isoko y'imigisha y'ibya kabiri ni ukugira urukundo, kuko ufite urukundo ni imbuto itarumba. Haleluya. Umunyarwanda yavuze ngo ushaka kuzigamira inda ye abitsa mu ya mugenzi we. Ushaka kuzigamira inda ye abitsa mu ya mugenzi. Utagira urukundo ntazi Imana, ariko urukundo kandi rurazigamira. Haleluya. Rurateganyirizwa. Haleluya. Uyu munsi ndahari ariko ejo ni Jonathan, uwo nagiriye neza azamwitura, uzasoma ibya Dawidi na Yonatani. Ineza urukundo rurabika ni isoko idakama. Icya kabiri, kugira imbabazi ni isoko idakama. Haleluya. Ndabifuriza kugira imbabazi. Utagira imbabazi nawe ntazazibabarirwa, ntazababarirwa. Uzi Imana ushaka kugira isoko muri we nagira urukundo, narangiza ababarira. Imana ishimwe cyane. Kuko kubabarira kurabohora, kubabarira gutegura inzira y'ejo hazaza y'imigisha. Imana nishimye. Tugire mu izina rya Yesu. Imbabazi zitegura ejo hazaza. Imana ishimwe cyane. Haleluya. Ndabifuriza kugira imbabazi, kuko zavuze ngo ugirirwa imbabazi niwe uzazi tazigirirwa. Bwoko bw'Imana mureke tugire imbabazi.
Imana nishimwe cyane. Tubane bagenzi bacu, Imana izatubabarira. Kandi wabariye mugenzi wawe ni isoko y'umugisha uba ufukuye y'ejo hazaza. Imana ishimwe cyane. Ndabifuriza kugira ngo dufukure, dushake inzira, twubake isoko y'imigisha muri twebwe. Imana nishimwe cyane. Haleluya. Ndangije mbifuriza umugisha w'Imana. Ndangije mbifuriza kugira ngo mugire Yesu. Haleluya. Kuko na nyuma y'ubu buzima hari undi mugisha w'ubugingo buhoraho. Haleluya. Si mu buzima gusa. Imana ishimwe cyane. Yesu aravuze ngo nzabakubira inshuro nyinshi, inshuro 100. Ariko na nyuma y'ibyo nzabaha ubugingo buhoraho. Bavandimwe, bifurije gufukura isoko y'imigisha. Imana ishimwe cyane. Imana izabana nawe. Imana izagushigikira. Haleluya. Imana yavuze ngo teri nabimwe izindi Imana zitera mu izina rya Yesu. Imana turagushimiye. Imana tuguhaye icyubahiro. Turagushimiye kuri data. Turagushimiye kuri Imana idukunda. Turagushimiye kuri Imana idutegura ubuzima bwiza. Natwe turasenze kugira ngo Mana ufashe ubu bwoko ubuhe imbaraga. Pawulo avuze ngo cyumva Yesu na Kristo imbaraga. Ubwacu ntitwabyishoboza, ubwacu ntitwabyibashisha. Duhe imbaraga Mana yacu, udutere umwete kugira ngo tubashe Mwami gukomera. Tubashe ndetse no kubaha Imana tuzaraga ubugingo buhoraho. Kuko hari imigisha iboneka muri Kristo Yesu. Reka buri wese yumvishire ijambo, yakire agakiza, yakire Yesu, abane nawe kandi yari tuzikwiriye abihanye kugira ngo azaragwe n'ubugingo buhoraho. Ni mwiza ni mwami Yesu Umwana w'Imana. Amen. Twongere ngo amen. Amen. Iyo turyamye dusinziriye cyangwa iyo tugenda mu mihanda turirwa n'imbabazi zayo.